Mbere nari local defense, ndumva naragiyemo muri za 98, sinibuka. Nari ndi umukobwa n'umugabo wanjye ari umuhungu, ari umusore, nawe ari local defense. Tubanamo gutya akazi kakibaho dukora, yego. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo umutwaro local defense uza kuvaho, tuzerera mu myaka 20 kugeza n'uyu munsi. Umurenge wa Ririma aho nari narashatse, ndahazenguruka, njya mu ishyamba aho ngaho zone, batanga imirima ndahinga, mvamo mba aha ngaha. Ndumva imyaka ibaye 20 ngenda. Ntafite n'ahahinga naho arinda kwatisha tunga, adafite aho ahinga, adafite aho aba, no gukodesha, kandi nabwo ni ugushakashaka, ni ukubanza kujya kuyakorera. Umuturanyi rero urebye nta buzima afite, kuko iyi nzu abamo urabona yarasenyutse, nabwo ni ugukodesha, kandi nabwo nubwo akodesha n'amafaranga ni hafi ya ntayo, ntaho ayakura. Ubwo rero rimwe na rimwe iyo atayabonye hari igihe bamubwira bati ni ugusohoka ukatuvira mu nzu, ubwo agasaba imbabazi, bikaba ngombwa ko yirukanka akajya gushakisha. Urebye nta mibereho afite. Homba byibura nkazagira n'igwiro n'abana. Sabira ko yabona aho ataha, nk'aho ahinga cyangwa n'aho ahinga cyangwa n'aho arara. Bamaze igihe baba aha ngaha, ariko urebye nta buzima bafite. Umuturanyi nka leta imufashije, niyo yabona aho kuba, akabona aho kuryama, ibindi byose yashakisha nk'uko natwe dushakisha, ariko nibura akabona aho kuba, ibyo rwose byaba bihagije. Mbere nari local defense, ndumva naragiyemo muri za 98, sinibuka. Nari ndi umukobwa n'umugabo wanjye ari umuhungu, ari umusore, nawe ari local defense. Tubanamo gutya akazi kakibaho dukora, yego. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo umutwaro local defense uza kuvaho, tuzerera mu myaka 20 kugeza n'uyu munsi. Umurenge wa Ririma aho nari narashatse, ndahazenguruka, njya mu ishyamba aho ngaho zone, batanga imirima ndahinga, mvamo mba aha ngaha. Ndumva imyaka ibaye 20 ngenda. Ntafite n'ahahinga naho arinda kwatisha tunga, adafite aho ahinga, adafite aho aba, no gukodesha, kandi nabwo ni ugushakashaka, ni ukubanza kujya kuyakorera. Umuturanyi rero urebye nta buzima afite, kuko iyi nzu abamo urabona yarasenyutse, nabwo ni ugukodesha, kandi nabwo nubwo akodesha n'amafaranga ni hafi ya ntayo, ntaho ayakura. Ubwo rero rimwe na rimwe iyo atayabonye hari igihe bamubwira bati ni ugusohoka ukatuvira mu nzu, ubwo agasaba imbabazi, bikaba ngombwa ko yirukanka akajya gushakisha. Urebye nta mibereho afite. Reka homba byibura nkazagira n'igwiro n'abana. Sabira ko yabona aho ataha, nk'aho ahinga cyangwa n'aho ahinga cyangwa n'aho arara. Bamaze igihe baba aha ngaha, ariko urebye nta buzima bafite. Umuturanyi nka leta imufashije, niyo yabona aho kuba, akabona aho kuryama, ibindi byose yashakisha nk'uko natwe dushakisha, ariko nibura akabona aho kuba, ibyo rwose byaba bihagije. Mbere nari local defense, ndumva naragiyemo muri za 98, sinibuka. Nari ndi umukobwa n'umugabo wanjye ari umuhungu, ari umusore, nawe ari local defense. Tubanamo gutya akazi kakibaho dukora, yego. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo umutwaro local defense uza kuvaho, tuzerera mu myaka 20 kugeza n'uyu munsi. Umurenge wa Ririma aho nari narashatse, ndahazenguruka, njya mu ishyamba aho ngaho zone, batanga imirima ndahinga, mvamo mba aha ngaha. Ndumva imyaka ibaye 20 ngenda. Ntafite n'ahahinga naho arinda kwatisha tunga, adafite aho ahinga, adafite aho aba, no gukodesha, kandi nabwo ni ugushakashaka, ni ukubanza kujya kuyakorera. Umuturanyi rero urebye nta buzima afite, kuko iyi nzu abamo urabona yarasenyutse, nabwo ni ugukodesha, kandi nabwo nubwo akodesha n'amafaranga ni hafi ya ntayo, ntaho ayakura. Ubwo rero rimwe na rimwe iyo atayabonye hari igihe bamubwira bati ni ugusohoka ukatuvira mu nzu, ubwo agasaba imbabazi, bikaba ngombwa ko yirukanka akajya gushakisha. Urebye nta mibereho afite. Reka homba byibura nkazagira n'igwiro n'abana. Sabira ko yabona aho ataha, nk'aho ahinga cyangwa n'aho ahinga cyangwa n'aho arara. Bamaze igihe baba aha ngaha, ariko urebye nta buzima bafite. Umuturanyi nka leta imufashije, niyo yabona aho kuba, akabona aho kuryama, ibindi byose yashakisha nk'uko natwe dushakisha, ariko nibura akabona aho kuba, ibyo rwose byaba bihagije. Mbere nari local defense, ndumva naragiyemo muri za 98, sinibuka. Nari ndi umukobwa n'umugabo wanjye ari umuhungu, ari umusore, nawe ari local defense. Tubanamo gutya akazi kakibaho dukora, yego. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo umutwaro local defense uza kuvaho. Tuzerera mu myaka 20 kugeza n'uyu munsi. Umurenge wa Ririma aho nari narashatse, ndahazenguruka njya mu ishyamba aho ngaho zone batanga imirima ndahinga, mvamo mbahangaha, ndumva imyaka ibaye 20 ngenda. Ntafite n'abahinga naho arinda kwatisha tunga, adafite aho ahinga, adafite aho aba, no gukodesha kandi nabwo ni ugushakashaka, ni ukubanza kujya kuyakorera. Umuturanyi rero urebye nta buzima afite, kuko iyi nzu abamo urabona yarasenyutse, nabwo ni ugukodesha, kandi nabwo nubwo akodesha n'amafaranga ni hafi ya ntayo, ntaho ayakura. Ubwo rero rimwe na rimwe iyo atayabonye hari igihe bamubwira bati ni ugusohoka ukatuvira mu nzu, ubwo agasaba imbabazi, bikaba ngombwa ko yirukanka akajya gushakisha. Urebye nta mibereho afite. Gahomba byibura nkazagira n'igwiro n'abana. Sabira ko yabona aho ataha, nk'aho ahinga cyangwa n'aho ahinga cyangwa n'aho arara. Bamaze igihe baba aha ngaha, ariko urebye nta buzima bafite. Umuturanyi nka leta imufashije niyo yabona aho kuba, akabona aho kuryama, ibindi byose yashakisha nk'uko natwe dushakisha, ariko nibura akabona aho kuba, ibyo rwose byaba bihagije. Mbere na local defense, ndumva naragiyemo muri za 98 sinibuka, nari ndi umukobwa n'umugabo wanjye ari umuhungu, ari umusore, nawe ari local defense. Tubanamo gutya akazi kakibaho dukora yego, hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo umutwaro ko defense uza kuvaho, tuzerera mu myaka 20 kugeza n'uyu munsi. Umurenge wa Ririma aho nari narashatse, ndahazenguruka njya mu ishyamba aho ngaho zone batanga imirima ndahinga, mvamo mbahangaha, ndumva imyaka ibaye 20 ngenda. Ntafite n'abahinga naho arinda kwatisha tunga, adafite aho ahinga, adafite aho aba, no gukodesha kandi nabwo ni ugushakashaka, ni ukubanza kujya kuyakorera. Umuturanyi rero urebye nta buzima afite, kuko iyi nzu abamo urabona yarasenyutse, nabwo ni ugukodesha, kandi nabwo nubwo akodesha n'amafaranga ni hafi ya ntayo, ntaho ayakura. Ubwo rero rimwe na rimwe iyo atayabonye hari igihe bamubwira bati ni ugusohoka ukatuvira mu nzu, ubwo agasaba imbabazi, bikaba ngombwa ko yirukanka akajya gushakisha. Urebye nta mibereho afite. Reka homba byibura nkazagira n'igwiro n'abana. Sabira ko yabona aho ataha, nk'aho ahinga cyangwa n'aho ahinga cyangwa n'aho arara. Bamaze igihe baba aha ngaha, ariko urebye nta buzima bafite. Umuturanyi nka leta imufashije niyo yabona aho kuba, akabona aho kuryama, ibindi byose yashakisha nk'uko natwe dushakisha, ariko nibura akabona aho kuba, ibyo rwose byaba bihagije. Mbere na local defense, ndumva naragiyemo muri za 98 sinibuka, nari ndi umukobwa n'umugabo wanjye ari umuhungu, ari umusore, nawe ari local defense. Tubanamo gutya akazi kakibaho dukora yego, hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo umutwaro ko defense uza kuvaho, tuzerera mu myaka 20 kugeza n'uyu munsi. Umurenge wa Ririma aho nari narashatse, ndahazenguruka njya mu ishyamba aho ngaho zone batanga imirima ndahinga, mvamo mbahangaha, ndumva imyaka ibaye 20 ngenda. Ntafite n'abahinga naho arinda kwatisha tunga, adafite aho ahinga, adafite aho aba, no gukodesha kandi nabwo ni ugushakashaka, ni ukubanza kujya kuyakorera. Umuturanyi rero urebye nta buzima afite, kuko iyi nzu abamo urabona yarasenyutse, nabwo ni ugukodesha, kandi nabwo nubwo akodesha n'amafaranga ni hafi ya ntayo, ntaho ayakura. Ubwo rero rimwe na rimwe iyo atayabonye hari igihe bamubwira bati ni ugusohoka ukatuvira mu nzu, ubwo agasaba imbabazi, bikaba ngombwa ko yirukanka akajya gushakisha. Urebye nta mibereho afite. Reka homba byibura nkazagira n'igwiro n'abana. Sabira ko yabona aho ataha, nk'aho ahinga cyangwa n'aho ahinga cyangwa n'aho arara. Bamaze igihe baba aha ngaha, ariko urebye nta buzima bafite. Umuturanyi nka leta imufashije niyo yabona aho kuba, akabona aho kuryama, ibindi byose yashakisha nk'uko natwe dushakisha, ariko nibura akabona aho kuba, ibyo rwose byaba bihagije. Mbere na local defense, ndumva naragiyemo muri za 98 sinibuka, nari ndi umukobwa n'umugabo wanjye ari umuhungu, ari umusore, nawe ari local defense. Tubanamo gutya akazi kakibaho dukora yego, hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo umutwaro ko defense uza kuvaho, tuzerera mu myaka 20 kugeza n'uyu munsi. Umurenge wa Ririma aho nari narashatse, ndahazenguruka njya mu ishyamba aho ngaho zone batanga imirima ndahinga, mvamo mbahangaha, ndumva imyaka ibaye 20 ngenda. Ntafite n'abahinga naho arinda. Kwatisha, tunga adafite aho ahinga, adafite aho aba, no gukodesha, kandi nabwo ni ugushakashaka, ni ukubanza kujya kuyakorera. Umuturanyi rero urebye nta buzima afite, kuko iyi nzu abamo urabona yarasenyutse, nabwo ni ugukodesha, kandi nabwo nubwo akodesha n'amafaranga ni hafi ya ntayo, ntaho ayakura. Ubwo rero rimwe na rimwe iyo atayabonye hari igihe bamubwira bati ni ugusohoka ukatuvira mu nzu, ubwo agasaba imbabazi, bikaba ngombwa ko yirukanka akajya gushakisha. Urebye nta mibereho afite. Reka homba byibura nkazagira n'igwiro n'abana. Sabira ko yabona aho ataha, nk'aho ahinga cyangwa n'aho ahinga cyangwa n'aho arara. Bamaze igihe baba aha ngaha, ariko urebye nta buzima bafite. Umuturanyi nka leta imufashije niyo yabona aho kuba, akabona aho kuryama, ibindi byose yashakisha nk'uko natwe dushakisha, ariko nibura akabona aho kuba, ibyo rwose byaba bihagije.